banyarwandakazi bavandimwe bakunzi ba Radikamba bakunzi ba guverinoma kuri Radikamba ubu turiho turarwana n'ibibazo byatewe n'abandi. Ibi bibazo twebwe nta ruhare twabigizemo, inkotanyi nyine zakoze imishinga yabo, ariko uragira ngo kugira ngo abantu bakore projet nirangiza abari twigiraho ingaruka ba nyirayo bo bayikoze barimo bidegembya, barimo barya ibyiza by'igihugu, barimo bagira gute, nyamara abo bakoreye umushinga, abo bavuga ngo bakoreye umushinga turimo twangara. Icyo ni ikintu gikomeye. N'ubu turi mu ngaruka z'imishinga yabo bakereye bakaza bagatura mu Rwanda, nyamara nta ruhare twigize turi. Ngewe nisomeye bavuga ngo abatutsi mu Rwanda babaye abahutu ngo bazapfe kimwe n'abandi. Urumva ibyo narabisomye mu mpuruza. Ngewe nisomeye bavuga ngo abatutsi mu Rwanda babaye abahutu ngo bazapfe kimwe n'abandi. Urumva ibyo narabisomye mu mpuruza. Ngo bari fieri ngo bene wabo baratashye, nta kintu mupfana nabo bantu, ntago babazi. Baza ababyeyi banyu imbere ya 59 ntago babazi kuva icyo gihe. Urero umuntu wakijije abantu ntazanabyirate kuko n'umwanzi wa FPR. Nibyo. Nabo yakijije ntago FPR ifuza ko bakira. Nashaka mweho mubizi yenda muratinda ku byandastandinga kuko mwibeshya ko muri abavandimwe nayo, ariko ibikorwa byayo bundi biba bishatse byawe bibacira amarenga. Ubwo se yo murebye mubona muri abatutsi nk'abavuye hanze. Ntago baruta Kizito mama.